Ni abasore bari mu gihe cyo gushaka, bashobora kuba baratinze. Bari buze kutubwira se gahunda yabo bimeze bite, cyane ko muri iyi minsi hari hamaze iminsi bitameze neza ku bari n'abategarugori babakikije. Hano turi kuri Cyatsi Nyabeke rero, ngo kumva gutya hari ikibazo. Wowe introduce icyo witwa neza, nta kibazo. Ibyo bisa neza kabisa. Kugira nyine numve mba muri tayari, naza guhita mbagwaho. Iyo sujet iraba ushaka imeze. Tugweho. Hano rero turi kuri Chat Wacu TV. Reka rero bano basore bacu batangire batwibwira. Nitwa Muvugizi Shalom. Nitwa Mzangabo Etienne Sengabire Fred. Nitwa Singira Nkabo Bienvenu. Uko rero mwabumvise rero, turatangira kuri Muvugizi. Muvugizi, ubu muri iyi minsi bimeze bite? Ni iki wabwira abantu bagukurikiye bakuzi? Ese tubwire gakondo yawe imeze gute, bimeze bite? Ni iki wabivuga kuri gakondo yawe? Ubundi iwanyu ni he? Iwacu gakondo ndano yitwa Kukiziba, Kukiziba muri Kongo ruguru mu Ndondo hagati nyine niho mu rugo. Gusa gakondo yacu ubu nyine imeze nabi, hasa nkaho hameze ukuntu hari ibintu by'ibizazane, hari intambara, ariko muri make turizera ko mu minsi mike bizagenda neza. Turizera ko mu minsi mike bizagenda neza. Hanyuma wowe tubwire. Njyewe mu rugo ni mu Rurambo, ahantu bita i Gahororo. Muri iyi minsi ntabwo hameze neza cyane, ariko nta ntambara iherutse kubayo. Amakuru ufite y'intambara? Oya. We bimeze bite? Nanjye mu rugo ni mu Rurambo, Gahoro. I Gahororo. Nanjye mu rugo ni mu Rurambo ku Iremezo. Ku Iremezo. We naho hameze neza? Naho hameze neza. Abanyarurambo. Nta kibazo kabisa, nubwo nyine intambara turi kuzumva ko ziriyo, ariko hari n'ihumure y'uko ejo bundi biba byarangiye twisubiriyeyo. Abasore n'abategereje ko abandi babagwanira nibo ntabwo bashinga akarenge mu kabo ngo bajye kwirebera. Twe tuzorinda ibyagezweho. Ibi byagezweho. Ntabwo byoroshye rero. Ese ko mwese muri abasore, hari ufite umugore? Oya. Ntawe umufite. Ntawe umufite. Hari gahunda se byibura ihari yo gushaka? Gahunda irahari ariko si vuba. Gahunda irahari si vuba, ni nka nyuma y'imyaka 10. Oya, nk'umusore wese uhari nyine ufite ubuzima, iyo gahunda ntabwo yabura gushaka umugore. Kuvuga ngo twebwe dushobora kuba iyo gahunda ihari ariko itari iya vuba, nyuma y'imyaka 5 wenda, 2, 3, 10, nuko wabivuze, byaterwa nyine na gahunda y'umuntu afite wenda. Kameramani aransinyaye ngo se ko nakoresheje ibishinge cyane. Oya. Nawe ni ikindi kijinga. Nawe ni ikindi kijinge reka. Kameramani ngo nawe uri Nawe ikijinge. ni ikijinge, biragaragara Nawe ko ari nturashitse. ikijinge. Nawe ntashitse pe. Ariko ibintu bihari, ese muri tayari cyangwa namwe ngo urugo ngo rurimo n'intambara nyinshi? Ibintu byo gushaka se? Eh. Ibintu byo gushaka burya si ukuvuga ngo ni ugushaka nicyo kibazo. Kuba twageze igihe cyo kuvuga ngo dushake cyangwa kuba twarabiteguye ngo dushake, aho gushaka muri make gushaka iyo ushatse ukubaka ugahuza n'uwawe nta kibazo kibamo. Burya intambara ziba igihe mutahuje, igihe wagiye gushaka nyine nta gahunda ufite, ukaba reka mfe gushaka gutyo gusa. Icyo gihe Mwebwe muri intambara ziba. gutinya izo mutarahura nazo. Twe ntabwo twazitinya. Twe ntabwo Ni uko turacyari mu murongo wo kugenda Biri muri imbere. process. Turacyari muri process yo gushaka. Muracyari kurambagiza. Wowe ufite chérie? Oya. Nta mukunzi ufite? Wowe ufite umukunzi? Reka reka, nta. Singi, nta mukunzi ufite? Nta Nta mukunzi mfite. None se ni ikihe kizira waba inshuti n'abavandimwe bawe? Ni uko nyine ndi kubipanga, sibyo, ndi gushaka umukunzi mu minsi mikeya nyine, nk'abakobwa tuziranye niba narema agatima, sibyo, bitegure. Mu bo bose turi kuvugana harimo umwe utwo tunyangingo ko turanzamo turi hafi kabisa kuzura, kugira ngo nanjye mve. Muri ba célibataire. Ndashaka gusiga bano bagabo bandi mu ntuzi Ntabwo mu ari célibataire. abagabo. Turacyari bato bari, sibyo? Tukiri bato twese. Hanyuma ariko cameraman yakomeje gushotora abantu, ari kumbaza se ngo bari kubatwara abagore, bari kubatwara abagore gute? Abagore. Ngo abacuranzi bamaze abagore. Oya, ega rero abayumbe nabo babamaze, no muri kubasiga. Abacuranzi n'abakinnyi ubundi bari kudutwara abagore pe, ko natwe nituza tuzabatwara. Ariko nawe ufite akaryavu ko baragenda vuba, sinzi impamvu. Ko barihuta. Ko barihuta. Bafite. Ko barihuta, sinzi ikibazo bafite. Gahunda zirahari pe. Kuvuga ngo badutwaye abagore, nta yindi mpamvu. Ibo bari kumva gusa direct ni ukugenda, nubwira umuntu aragenda, ariko nta kuvuga ngo badusize gute. Twe turacyafite gahunda. Niba dutegereza bakumva ko twajyana, ok, ntacyo bitwaye. Uzagira kwihangana. Uzagira kwihangana, aho ni amahoro. Aha ni Aho kumbwira ngo uraje, ngo pianiste, uko nyine niwe wiwe yamutwaye nyine, ariko se kuvuga ngo badusize ngo Oya rata, ariko badutwaye. uyu muhungu ari no kubesha. Dufitanye gahunda imwe, yaravuze ngo tuzaje hehe, harya wahise gute? Iri haruguru wambwiye usaba kuzana gushaka abagore mu Ruguru ibindi hafatwa urebe. Mu gitasha neza. Ni mu Minembwe iyo ngiyo. Oya, sinzanda yambwiye niba ari kwa bayinosa mu Kagogo. Aho, mu Kagogo. Tuzoje mu Kagogo, njye niyo nzamukura, nta mpamvu yo kuva. Aba hano wapi? Ariko abakobwa Oya. ba hano akenshi gusanga banakundaga abacuranzi, kandi ga wenda hano ugasanga ntituri abacuranzi. Turi n'abaririmba. Noneho umucuranzi yamwikubitaho nka kangahe ati tugende, bakaba baragiye. Uri kumvaga rero nkanjye wenda utari we, sibyo, kubimubwira aba yumva ko ndi kumubeshya. Hari akantu kabaye ejo bundi, waherutse gutwarwa n'umucuranzi, ngo niba ari sente nanjye ndayigura. Umusore mwumvishe rwego. Oya, nuko niba ari senti nanjye ubu ngo ndumuri inyuma, Yakoze nanjye imipira nongera. cyangwa. Undi yaratse nimba ari gushaka kubera senti. Reka Ndayigura. tuzigure. None ndagura Oya. 3000. Senti iraheze wa, keretse jewe nk'akaradiyo nukabona kabitanu, kakaradiyo nukabamo ngo senti Ese twucuranga. mubona ari umukunga Speaker Bluetooth. cyangwa ni sebeni? N'umukunga. Umukunga. Tugure amaradiyo, dushyiremo flash. Oya, niyo tugura amaradiyo dushyiramo amaflash, ubundi turebe ko tuzabona abagore nabo batari ibyo ngibyo biragoye. Oya, n'abakobwa bagire bahinduke, bajye bakunda n'abandi batari abacuranzi. Abacuranzi. Ese reka tugaruke ku muco rero wa kinyamurenge. Ni ukuvuga mu muco wa kinyamurenge, impamvu wabonaga bisa n'aho ari ikibazo kuba umunyamurenge yashaka ku ruhande, wari uburyo cyangwa se yari système yateganyijwe kugira ngo umuryango ube munini, ko muzi ko abanyamurenge ugereranyije n'ubundi bwoko ni bakeya cyane. Rero bangaga itakaza cyangwa se kuvuga ngo niba umukobwa ashatswe ahandi, umuryango uramera nk'utatana, use n'uwibagirana. Niyo mpamvu wabonaga ni scandale cyangwa se ni ibintu, ni nk'ishavu, ni ibintu biteye agahinda kubona undi umuhungu yashatse ahandi cyangwa umukobwa. Ese mwebwe mubyumva gute kuba abakurambere bacu babifata gutyo? Turahena hano ugenda utubwira we we ubyumva gute kuba, cyangwa se ubibona gute kuba abakurambere bacu barabitekereje gutyo, tugakomeza bikaba bitangiye kugabanyuka muri iki gihe bavuga ngo ni cya .com? Ubundi abakurambere bacu ubundi bari bafite ishinga ryo gukora biriya bintu, kuko njyewe nanone ndacyabishigikiye kubona ngo bashiki bacu kubera twagwa n'abantu nyine bo hanze y'ubwoko, ntabwo ari ibintu bisa neza. Nimba ubwoko bwarashinzwe, bajya bavuga ngo igihugu kigira umuco, ikindi ikagira uwacyo. Rero umuco wacu nk'abanyamurenge ni uko dukurikiza ibyo ba sokuru bavuze. Bavuze iki? Batubwiye ko gukunda ubwoko, gushaka mu bwoko nibyo byiza kurusha gutandukira. Burya bagiye kure uba wataye umurongo w'ubwoko. Bityo rero nshigikira kuvuga ngo ba sokuru bacu bari abantu bafite ijambo. Burya nimba barabihoranye, reka twunge mu ryabo, twe guta umuco cyangwa ngo duhindukire tuyobe inzira. Ibyo bigaragaza iki? Iyo abantu batangiye guta umuco, bagatangira kujarajara hirya no hino, nicyo gihe usanga ubwoko bwataye gahunda. Icyo gihe ubwoko buba bwarataye umurongo, ntibuba bukiri ubwoko, buba bwarabaye nk'abanyamahanga. Kandi iyo abantu babaye abanyamahanga, ya gakondo yacu iba yasigaye. Nicyo uza wumva ngo abanyayisiraheli byagenze bite? Bagiye gusubira iwabo. Mu gusubira iwabo bisaba ko wa wundi wese wagiye ku ruhande. Nimba arabyaye umwana w'umunyamahanga, barasigaye batwara abandi babo bizewe, ba bandi babo ba nyabo. Bivuze iki rero? Ubwoko ni ikintu gikomeye, kandi mu bwoko ari ikintu gikomeye tugomba kucyubaha nk'abana b'Abanyamurenge. Mu bwoko bwacu tugomba kubusigasira kandi tukayikunda. Murakoze. Mugenzi wawe yatubwira. Kuri icyo kijanye n'umuco, ahubwo n'ikibazo n'ababyeyi nabo ntibakikigisha abana umuco. Burya n'ababyeyi nabo bafite ikosa. Hari ukuntu bahita babivuga ngo ni ibigezweho, ngo mubareke, ariko n'ababyeyi nabo bagende bigisha abana umuco, babereke uko byakorwaga kugira ngo bareke. Hari ukuntu basigaye bavuga ngo ni mu kandi kabira, bareke kujya gushaka mu kandi kabira. Kandi kabira. Kariya ni akandi kabira. Kariya ni akandi kabira tudahuye. Kuva kera kose twaturanye n'Abapfurero n'Ababembe n'abaki, nta Munyamurenge wigeze ushaka umupfurero. Ni ikosa. Ni ikosa. None se ni gute abantu twaturanye kuva kera kose tutabashatse, abantu tubanye imyaka 3 ngo dutangiye gushakana nabo? Rero bareke kwita ngo ni iterambere n'iki. Abari kubikora kabisa bisubireho, bisubireho, ariko n'ababyeyi nabo bajya baganiriza abana. Ikindi bibuke ko hano turi imahanga, ntabwo tukiri iwacu kuvuga ngo basi turagenda uko tubona umurongo batwigisha aho tugenda. Turi imahanga, kandi uri mu mahanga ugomba kwiga nyine, ukagasigasira ibyagezweho, ukarinda ubwoko bwawe, ukagenda muri wa murongo mwiza bakoretse abasokuru bawe. Rero abantu tugomba kumenya agaciro kacu nk'Abanyamurenge, ibintu bikagenda neza. Oya, ibijyanye n'ibyo bintu bari kuvuga ngo wenda ngo gushaka mu bwoko tudahuje, ubundi Abanyamurenge turi ubwoko bwihariye. Dufite umuco wacu dukurikiza, twakuriyemo, ba sogokuru, ba sogokuruza badutoje kudashakana n'ubundi bwoko. Si uko ubwo bwoko ari bubi cyangwa ngo wenda ngo bumeze gutya, ariko ni umuco nyine twasanze uhari wubakitse ko tudashobora guhinduramo nyine ikindi kintu na kimwe. Ibijyanye nyine no gushaka mu wundi muco abandi bantu tudahuje ntabwo ari sawa. Ni uko nguko rero, ni ukuvuga ngo hari impamvu nawe tutaramenya. Niyo bano bakobwa bari gusanga turi abashomeri, turi abakiri, bagahitamo gushaka mu kandi kabiro. Kandi kabira. Ntabwo turabimenya, ariko ga niba nabwo ari ubushomeri, bakwitonda tukabona amafaranga, tukazabona kubashaka nyine, bakagushaka mu tundi tubiri. Komereza nawe. Impamvu iri kubitera, wenda dufite umuco, nunganiye mugenzi wanjye nyine, ntabwo ababyeyi b'iki gihe bakitwigisha ngo batwigishe, batubwire ngo umuco w'Abanyamurenge ni uyu, cyangwa hakorwa iki, harekwa iki kugira ngo umuco ukomeze usigasire. Kuko wenda sinzi, njya numva ngo mu bihugu by'abazungu wenda ngo Abanyamurenge bajya bishyira hamwe bakigisha abana babo. Sinzi wenda hano twebwe niba ari uko turi mu by'abirabura, sinzi niba ariyo mpamvu ibiteraho, niba umuco utazuka. Ariko bibaye byiza, nk'ubu wenda turi nk'hano Nyabiheke, habayeho nk'ishuri, bakajya bavuga ngo ni ishuri rihoraho ryigisha umuco, ndumva biriya byo kuvuga ngo turaja mu kandi kabira tujayo. Ariko habonetse nk'ishuri tukajya tujya kwiga umuco, tukamenya za kirazira, tukamenya iki, ntawata umuco. Hanyuma ikindi kintu gituma abakobwa batwanga, ngo turi abakene. Bakangaga ngo abasore b'Abanyamurenge ngo ni abakene. Noneho hari uwo duheruka kuganira, arambwira ati: "Njyewe ngo sinshobora gushakwa n'Umunyamurenge, kuko ngo Abanyamurenge ngo ntimuza mukora, ngo ntiwo kwihina." Oya wa, hari akandi wibagiwe, ngo nta rukundo bagira. Ngo nta rukundo Ngo nta bagira. ke bagira, ngo ibihugu by'Abanyamurenge usanga kiri kugutereta kamwe kubwira ngo se wavuye gusenga? Wewe ngo wabonye wasirimbye ko neza. ngo yari ari gusirimba. Nibyo baba Ngo bari. Nibyo tubamo. Uzohuza umuco wa kera n'ubu nyine bihurire? Nicyo kibazo. Reka niba duhindura injyana yo gusirimba, simbi. Nimba Oya, ubundi kera no muri Kongo bashakana batanaziranye benshi, akavana akamajya ngiriya ngo agiye kubonga Kaja kuko nk'ibuye. bamurangiye umukobwa Umugeni. mwiza, umugeni. Naho ibi batuzizamo niba tutazi. Ngo ntabwo tuzi gutereta. Ibyo gutereta. Ngo ibintu Ngo bya ntituzi kera, gukora, eh? ngo gusohokana umukobwa. Ngo Hari ni umuhungu, hari umukobwa uheruka kuvuga ngo wongeye ushakwa n'umuhungu wa Sebe, ntabwo Narakumviye. Rero ngibyo ngo wa Sebe, kandi hari akantu basigaye bavuga ngo waseze Imana buri Ngo guhera ku basogokuruza barasengaga, ariko sinzi ikibazo bari kutuziza, nimba ari ugusenga, nimba ari Nicyo iki. kibazo. Ariko Washaka gusenga ngo banza usenga. Wakubita umukunga ngo urango karango kara Ngo kabaye akayayumvikana se ngo warebaga urebe kaza waba umusitari ngo wa mwana wa runaka ngo yabaye ngo kera ngo kirara kera, bakaba bakubonamo ibimogi, ya myotsi yose bakayikubona. Bakayikubona. Dukore iki? Tureke iki? Oya ye, ibyo bintu Ubwo turasiga. Oya, niba tubwira muri commentaire. Muri comment baraza kutubwira. Baze kutubwira. By the way, Tubwire icyo uno twakora. mungu aranashaka n'umukobwa, dore afite Ushaka ubwanwa, umugeni. arakuze. Iminsi yagiye Iminsi kabisa. yagiye mu mushake. Akeneye Bashaka umugeni. Akeneye umugeni. Ariko bashiki bacu bagende bisubireho nabo. Ni ukuri, bisubireho. Ariko cyane cyane kandi nabo bireba. Aho twebwe se, twebwe Nta ntacyo tureba. Muze rero washaka. Mu tundi Nta tureba. muhungu urakitakita, ntawe. Mwana wabona agenda gutya. Bamane bareke kugira akaryago ngo ukanze, nubwo ibintu nyine ubona bigenda gake gake, ariko afazari bizagira iherezo cyangwa se bizagira future yacu izaba ari nziza. Oya, nitusubira hari abo Icyo cyiza. tuzosiga kuri gafindiri Hari turi abo. kuzamuka, hari abo tuzosiga. Hari akantu mperuka kumva ejo bundi, hari umusore wavuze ngo iwe ngo tuzomusanga hariya kuri bariyeri hariya ku Rusizi, asanga warakitakise. Waragiye gutya. Mu kandi kabiri tugusubirayo. Mu kabiri asanga hari abo tuzosiga uvivuye ubwabo. ukomeze, hari abo Ibyo ni- tuzosiga, ibyo ni ihame. Uwo Neza. nguwo ndamushyigikira 100%. Nanjye ndamushigikiye. Nanjye hariya kindabona nzoba ndi umupolisi, hariya nzoba ndi umupolisi. Nanjye Niba baba Oya, hari akandi kantu yavuze Nanjye nzoba- ngo ngo azoba umukomvayeri wowe i Kigali na Minembwe. Eh, nanjye ndiwe wa Niyo modoka Iyo niba modoka ndi komvayeri wa n'abakomvayeri wa Kigali Kigali Minembwe Minembwe. cyangwa Nta Kigali munyamahanga Bukavu, azopfa nzoza gukatira. amazi nsabe Icyangombwa. cy'amavuko, mbanze ndibe se Oya, w'umwana. nicyo gushyingiranwa na attestation bahita attestation de mariage, nisanga ufite undi kabira gute Tugucishe ku ruhande ugende. Tuzagucisha ku ruhande. Ntabwo Nibareke Mwumve ngo babwirwa Babe benshi bari kumva kubyumva. beneyo. Ni njye bazaburisanga hiryo rembo. Neza, naje nanjye kuri bariyeri. Tituraye turatashye. Turaye dutashe twebwe ga, ntabwo tukiri hano. Ubwo nibadusanga iyo Iyo dusanga twasubizayo. twasubiza n'ibibazo. We, bitari n'ibyo ngibyo, kuvuga ngo ni ukubasubiza si cyo kigenderewe, ahubwo bamenye ni bande, muri bande, ku buryo muvuga ngo twebwe abana b'Abanyamurenge, twebwe ubwoko runaka. Okay. Twavuze kare ngo buri gihugu cyangwa se buri bwoko bugira umuco wabwo. Nubwo bagira umuco wabwo rero, tugomba kuwusigasira, tugomba kuwukurikiza uko bigomba kugenda, kugira ngo nidusubira iwacu twaratashe tuzasubire twiyubake, tugaragare nka bwa bwoko, twe kwivanga, kugira ngo tutazasanga twinjiye mu bandi. Twe wabyibagiwe wa tureke gukora mélange. Mélange. Tureke agatogo n'ibiki. Agatogo Agatogo ntabwo ari n'ibiki sawa kabisa. ntabwo ari sawa. Noneho bari abakobwa hari ikintu batazi. Kuriya bashatse mu kandi kabiri, kuvuga ngo azabone umukwe w'Umunyamurenge. Ako kantu yari Bisigaye bigorana. Bisigaye bigorana. Bisigaye bigorana. Nanjye sinumva. Kuvuga abone umukwe w'Umunyamurenge ni ikibazo. Rega nanjye sino mu wanjye wa nta muntu waguteze. Ni gute bashingira mu Erega Gute washingira ngo twabitaga abapanye kera ni abapanye. Ingaruka si wowe wenyine. Ingaruka no Ziri ku bana be. bazagukomokaho none. Kandi urumva rero umuryango uzaba ushize. Ariko muzi umuco nyamurenge ukuntu uvuga. Uzonsange wowe wagiye wakoze mélange ahandi, ninga ngo wa muntu ashobora kuba atarimo neza, reka wowe nsingire wa wundi duhuje umuco, duhuje ubuzima bwose turi kumwe. None wa wundi usigaye usubire kandi uhinduke uje muri ba bantu gute? Ba bana bazagira igitutu cyo kuvuga ngo cyangwa se bagire Ni igicyasha. Ni iki cyasha? Ni icyasha. Bagire igisebo kugute? Rero ikibitera ni iki? Twebwe ubwacu twisubireho, tumenye ngo turi Aho bande tugomba ndetse gushakana ni aho aba tugomba ngaba. gushakana ni aba. Ibintu by'utubira se twahuriye hano nabo, tuzotandukana hano nabo, tuje niba ari hajya wavuze tuje mu Kanogo, abandi Kanogo. tuje mu Rurambo, abandi Kandi hari ikindi Yemwe. hari ikindi kintu batazi. Eh. Umugabo niwe ugira ubwoko. Wenda None iyo biza kuba ari twe turi gushaka Twe turi gushaka, abakobwa bo mu kandi kabiri, byagashobotse ahubwo. byagashobotse yuko abo bana baziswa Abanyamurenge, ariko ibu Reka reka, wa mugani abahungu ko tutaza tuje mu kandi kazi, ariko ugasanga ba mama nibo bagiye. Ari akantu biharajwe, umwana ari kujya ku masomo nka mu gitondo akamaza ngo ngiye ngo byaranze. Hari umwarimu watwigisha aratubwira ngo nimba waravuye iwanyu utazi na bonjour, ukayimenya tuvuge ngo ishuri ko Ishuri ryaranze. ishuri riri kukunanira. Umwana iminsi 2 ngo ishuri ryamunaniye, akamashaka Azi bonjour. Oya, ejo akamavuga ngo ndashaka, ngiye gushaka. Oya, singi ejo bundi hari agastori banteye. Umuhungu baramubwiye ngo naje ku ishuri, n'umwana w'umukobwa arananirana. Agezeyo igihe cyo kwiga kaminuza aravuga ngo aziga amategeko. Papa amubwira kwiga iki kiganga. Aragenda yiga ikiganga biramunanira. Umwana aje gushiba mu rusengero webonye diplôme byaranze, yama avuga ngo yewe uragawe ngo ariya masomo nize ngo nibyo wayize, ngo ni papa wayize muri njyewe. Wowe Nabo Wowe ntiyabeshye. Oye, ntabwo yabeshye, ngo ni se wayize, wize muri we. Ni ukuvuga ngo Yabaye imfura yatangiye kumuhatiriza gukunda ishuri. Nimba arabishoboye se. Natwe rero ntabwo turi guhatiriza bariya bakobwa wenda ngo bashatse mu tundi tubiro. Oya, bareke iyo mico bayicikeho. Dore igihugu tugiye gufatwa ejo bundi, tugiye gutaha, azoserukanaho wa mwana tutazi niba yaramukuye kwandi, ko tuzobasiga muri gafinda tukabona kuzamuka. Iyo harenga hariya. Iyo harenga uyu munsi azoba ari kuri bariyeri. Wenda abo ababikoze abandi barekera. Yewe, ntiduciye iteka abandi bantu kuvuga ngo Nta n'uwo ubundi bwoko. tuvuze. Nta nubwo Yewe, tubana. amoko turi beza pe, ahantu hose amoko yose ni meza, ariko mwibuke ko nubwo abantu bose ari beza mushobora gushingirana, ariko wibuke ko ari ubwoko bwawe ugomba kubamo, ukamenya ubwoko bwawe. Nubwo ugomba gushingana n'abandi, ariko ukibuka ko 100% uracyari Umunyamurenge, uri umuntu runaka. Ibyo nibyo dushaka nka basaza banyu, nicyo twibifuriza kugira ngo dusigasire umuco wacu, tuzasubire iwacu tukiri ba bandi. Nta mélange irimo. Nta mélange. Oya, ariko nta n'uwo tunavuze, nta n'umukobwa tuvuze Ntawe hano. tuvuze. Ntawe tuvuze. Sibyo? Tutiteranye. Turababwira nabo twibwira. No, sibyo? Oya, n'ikindi batavuga ngo tubabujije gusabana nabo. Ntibagende basabane, ariko Muri nibagera kuri comment rangingo baze kwandika nimero Oya, z'umuhungu hano gusabana ni bakeneye. sawa. Twese. Rega gusabana bivamo guteretana, kandi guteretana bivamo gushaka. Wenda ariko Ibyo bintu nabyo cyo gushaka. tubyibazeho. None se wasabana n'umuntu mugasabana, sibyo pe, mugasabana, turigana, tugasabana, tukagira gute? Hariya rero niho havamo ubushuti. Ubushuti bwavaho tukajya ku kintu cyitwa chéri. Gukundana. Ariko chéri n'ubundi bazanabyitiranya, chéri n'izina rusange. Ni izina rusange. Iyo ubuchéri bwajemo rero havamo n'ibintu byo gukundana n'ibiki. Chéri None ni se inshuti. wakundana n'umuntu amezi 8, 10, umwaka, 2, 3, papa wawe na mama wawe babizi, mukareka gushakana? No, hari Ega ntaho bitangirira. Kuba warashatse kera. Uba warashatse kera, mu yandi Ushobora no gushira magambo wenda mu mago. Icyo ubura ni ugu-exécuter nyine igikorwa watangiye ukagisoza. Ariko Urumva n'ubundi ikosa Ariko rigerwa warashatse. kuri ba babyeyi batari kubwira abana. Oya, Baza bicara Bajya babigishe nabo, bicaza- bababwire ngo biriya bintu, iriya nzira yo kunyuramwo si nziza. Ariko hari Ariko hari n'ibyifuzo n'ukuntu twogiramo. abagabo b'Abanyamurenge cyangwa ababyeyi babigiramo uruhare. Wenda nk'ubu wikubitira umukunga ngo kari agahungu ni akayaya, sibyo? Niba bivuze ga yicaranye n'umukobwa we, sibyo? Umukobwa we ari amagana, avuga ati ngo kari akayaya kuza kumbwira ko ndi mwiza. Karakubaza. Noneho ugahita usanga umukobwa niba yibonega nk'undi muntu wo mu kandi kabira umubwiraga turi mwiza, avuga turiya muhungu ko hari runaka aritonda we wo mu kandi kabira, kamukobwa kamuvuga ati reka nje hariya nibo numvishe ba data bashimye. Ariko baza bamenya nubwo bavuga ngo turi utuyayo, bazaba babwiraga atari ko nubwo ari akayayo ko ni Umunyamurenge. Oya. Kandi Oya, ikintu cy'ikinyamurenge, icyo Umunyamurenge tugitindeho, iryo ngiryo ni ihame nyine, turi Abanyamurenge, ntabwo bizavaho. Gusa hari ukuntu turi kuvuga ngo wenda ngo umukobwa ngo mu kandi kabira ngo mubiki agashakana nawe si ikibazo. None se niba ubyina umukunga bakakwanga, utawubyina bazavuga ngo iki? Nacyo ga ni ikibazo. Nawe ni ikirara, ni umunywi w'itabi kandi atari mwe. Uzambara ikabutura ariyo ugiye gukina, we yiwe we ngo asigaye yambara n'ikabutura ya mini, nazo zibaho se? Ngo kurara. Ejo bundi hari umuhungu twari turi kumwe ahantu agiye muri siporo, sibyo? Yambaye akabutura k'akajezi, ngo shanga ku kabutura ngo ntikakubereye. Ari umugabo w'Umunyamurenge. Gusa ubu ngo ku kabutura ubwira ngo nako kurara nuko. Oya, Oya, jewe yarambwiye yamambwira ngo ni agakabutura k'akamini. Narebye ikabutura y'akamini, none se mu gihugu azokina na costume? Ibaho. Ibaho se? Ntawe Oya, uzokina hari na akandi costume. kandi rero tutibajije. Noneho bariya bari abantu batuye muri kariya kabiri basigaye bavuga ngo abantu bazi kubaka, ushaka ukakwigira umugore ni Abanyamurenge Ni gusa. Abanyamurenge ni ukuri. Noneho n'abo bavuye iwabo, ab'iwabo ntibagicyubaka, divorce buri munsi. Baravuze ngo rero abantu baza bubaka ni Abanyamurenge. Kuko umugore w'Umunyamurenge ushobora kumukubita, ariko ukamukubita bikaguma mu nzu ntibisohoke, ariko aba hanze None si icyo kibazo? Kibazo byinshi ukumva urusaku hanze. Oya, zamaje kwambara ikora mugamba mu Rwanda mu Oya, Rwanda. nimubagira inama ngo zabyitwaremo gute? Izo nama, okay, nabo barabizi, ni abantu bakuru. Abakobwa bacu nabo bakora analyse uko umuntu yarize mu wa mbere, mu wa kabiri arasoza, mu wa gatandatu ukiyakura critique, analyse.